Neza abanyarwanda banyarwandakazi ahantu hose muri mu mpande zose ndabaramutse ndabasuje amahoro y'Imana bane namwe mugire umugisha mugire amahoro mugire umutekano mugire byose byiza nyagasani Yesu atanga bibabeho nishimwe Vestina ndetse na murumuna witwa Kamikazi Dorcas. Abana bamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye social media muri rusange cyane cyane YouTube, ubwo abantu bagenda babakurikira mu buryo butandukanye. Rero bose barakuze bakiri abana barakura bagira aho bagera, twese turabamenya turabishimira, ariko uyu munsi wa none bose bamaze gutera intambwe ishimishije, bamaze gutera intambwe ifite urugero rurerure muri industry, muri social media, aho abantu benshi bamaze kubamenya. Ku munsi w'ejo bundi narababwiye ngo n'ubundi bari bagiye gutwara igihembo cya award, ubwo cyari kiri gutangwa na Isango Music. Rero muri gospel nibo bantu batwaye iki gihembo cy'igihembo cy'abahanzi beza bakoze muri gospel, nibo ba mbere bagitwaye. Bari bahatanye n'abantu bagiye batandukanye ariko nibo ba mbere babashije kugitwara. Rero abantu benshi cyane baribajije nti se bose basigaye basuka se byose byagenze gute? Bose ko duheruka ari aba ADPR, ubwo Vestina mukuru wa Dorcas yashakaga umugabo witwa Idirisa Bujyago, tubona yasutse, tubona yatangiye kwisiga makeup, tubona yahindutse. Ese byagenze gute kugira ngo nawe abashe kuba yahinduka bigeze ahangaha? Twari tuzi yuko Dorcas we azaguma muri ADPR, umusatsi we ukakomeza ari umusatsi, ariko ntabwo twari tuzi yuko nawe azisukisha. Abantu rero benshi baravuze ngo uraberewe cyane, uri umukobwa mwiza, turi kubona ubimeze neza, turi kubona uberewe. Rero ibyo bintu byose nibyo abantu benshi bagarutseho ku mbuga nkoranyambaga, bavuga uburyo ki aberewe cyane, uburyo ki ameze neza cyane. Rero twavuze ati ni gute abafana bacu tubwira ati muzavuge uburyo ki bose basutse kandi ubona bibabereye. Hari simple makeup uri kubona yuko imubereye, apucori uri kubona yuko yabaye akana keza, akana kazima, naturere yayikuyeho yisukira ibisuko bisanzwe nkuko mukuru we nawe ajya abikora, avuga ati reka nanjye suke. Rero ni byiza, ni by'agaciro kubona basa neza, kubona ari abakobwa beza bashima Imana, ndetse n'Imana ikibaragiye mu murimo wawo. N'ubundi baravuga ngo gusenga ni ku mutima, kandi koko gusenga ni ku mutima ntabwo ari ku isura. Ntabwo umuntu azaza akubwiriye ngo wisukishije ibi bintu bimeze uku n'uku, wari gukora uku n'uku. Oya rwose. Rero ni byiza kuba yarisukishije, ndetse na mukuru we nawe akaba ameze neza cyane. Njye narabikunze kuko nabonye n'ubundi nta kintu bimuhundura, kereka nyine abantu bavuga ngo yarahindutse ntakiri umwadeperi. None se kuba umwadeperi no gusenga ko ari ibintu bibiri bitandukanye, hari ibintu biba bihabanye. Kuba yarasutse ni uburenganzira bwe, no kutasuka ni ubundi bwe. Rero umuntu ntabwo yajajinga ibintu runaka uvuge ngo warasutse tuza gushyira inyuma y'itorero, ADPR ni kwibikora. Ariko njye ndi kubona ariho naho yabaye mwiza cyane. Rero abantu bamukunda bamwifuriza ibyiza gusa, kandi imigisha myinshi abantu benshi bagenda bamusabira agenda ayibona. Imigisha myinshi abantu bagenda bamubwira ati congratulation, ukomeze mu ndirimbo zanyu muhora muririmba. Nahoze ndeba indirimbo ejo bundi yitwa Usisite basohoye, mu byumweru bimaze kwinjiza 1,000,000 n'abantu 100 views barenga. Murumva yuko ari abantu benshi cyane. Rero urumva yuko bafite brand ikomeye hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse no hanze y'u Rwanda. Ubwo baheruka muri Canada, aho bari bagiye gutaramira ibitaramo byabo bigiye bitandukanye, ku ndirimbo yabo yabaye concert yitwa Yebo, n'ubundi nayo yarakunzwe, niyo mu Giswahili nayo yarakunzwe, abantu benshi barayikunda. Rero aho bataramiye mu bice bigiye dutandukanye, agace ka Inkankova, agace ka Indomti, agace ka Regina, aho hose barahitabiriye kandi byagenze neza cyane. Ubona yuko bafite brand ikomeye. Tubasaba imigisha kugira ngo bagomeze bakorere Imana, kandi iyo bari gukorera Imana naho baba bari guhesha Imana umugisha, kugira ngo abantu babashe kuva mu byaha, bagandukire Imana, babashe kuva mu byaha, bakorere Imana, bisunga Imana, kuko Imana niyo ya mbere mu buzima bwacu bwa buri munsi. We niba utameze neza, ihanganira ubuzima urimo, kandi ukomeze utwaze. Ndabizi neza yuko one day bishobora kugenda neza, nubwo aka kanya ubona bitagenda neza, ariko ejo bizagenda neza. Ntukihebe, ntukiganyire, Imana niyo byose mu buzima bwacu.
bwacu bwa buri munsi. Ngahe nguko rero bye bye, ndabakunda cyane, amahoro umutekano byose byiza bibabeho n'umugisha w'Imana ubabeho. Hasta la vista, bye.